abantu benshi bahakana ko bereye ijambo ry'Imana mu byukuri baba bataranayisoma akumva ibintu abantu banditse mu bitabo akumva ibintu abantu bavuze ariko ubwo atarashyiramo amaso gutangira gusobanura umuntu utararisoma utararyinjiramo utararirebamo ukamubwira uburyo ari ijambo ry'Imana aryumvira ku ruhande ari amakuru gusa yumvira hanze mu byukuri ntago abasha kubona uburyo ari ijambo ry'Imana. Mwiriwe neza, nagira ngo tuganire ku ngingo ibaza ngo nihe mpamvu twizera Bibiliya ko ari ukuri cyangwa se nihe mpamvu twizera ko Bibiliya ari ryo jambo ry'Imana. Abantu benshi cyane usanga bibaza ikibazo ndetse rimwe na rimwe n'abitwa abakristo bibaza ngo ese nihe mpamvu twumva ko Bibiliya ari yo yonyine ifite ukuri ku ijambo ry'Imana, kubera iki tutavuga ko wenda nka Koran cyangwa se igitabo cya Mormon cyangwa se n'ibindi bitabo bigenda byandika ubu ngubu by'amadini atandukanye, kuki ibyo tutavuga ko ari ijambo ry'Imana? Ese Bibiliya ubwo nticyaba ari igitabo kiri aho ngaho gusa abazungu biciye bakandika kugira ngo bashe gukoroneza abirabura nk'uko bamwe bajya babivuga? Ni iki gituma tuba ari cyo tureberaho ukuri? Kuki buri gihe iyo umuntu ashaka kumenya ukuri avuga ngo reka turebe icyo birivuga? Ibyo bintu bikomoka hehe? Ese twaba twaribeshye? Ese twaba dufite evidence cyangwa se ibihamya by'uko Bibiliya koko ari ryo jambo ry'Imana umuntu wese akwiriye kwizera? Niba kandi tumaze gusanga nituza gusanga Bibiliya ariko kuri konyine, ubwo rero bisobanuye yuko ibyivuga byose ari byo dukwiriye kwizera. Ubwo kandi rero bisobanuye yuko ibindi bitabo bisigaye byitira ko ari ijambo ry'Imana bikaba bihakana Bibiliya cyangwa se binyuranye nayo, tugomba kubishyira ku ruhande. Rero ndagira ngo muri akanya dufate wenda iminota mike tuganira kuri icyo kintu, tureba impamvu twizera Bibiliya yonyine nk'aho ari ryo jambo ry'Imana ryahumetswe n'Imana kandi akaba ari cyo kigomba kutuyobora haba mu byo twizera ndetse no mu byo dukwiriye kubaho. Uyu munsi rero nashatse ko tubireba mu ngingo zigera kuri nk'eshanu zigaragaza impamvu twizera Bibiliya ko ari ijambo ry'Imana ry'ukuri. Icya mbere abantu bakunda kwibaza ngo ese nyine twamenya dute biriya bitabaho byaturutse? Ese ntiharimo ibindi bintu bategeze bongeramo? Hari ibyo bongeyemo nyuma? Ese ntibajya babihindura wenda bitewe n'inyungu runaka? Niki gituma tuyifata tukavuga ngo dufite ijambo ry'Imana ryuzuye? Hari n'abajya bavuga ngo yego Bibiliya irimo ijambo ry'Imana ariko bibwiye si ijambo ry'Imana, ngo harimo amagambo y'Imana ariko harimo n'amagambo atari ay'Imana, harimo ya Satani, harimo ay'abantu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Icya mbere natanga nka argument yerekana ko Bibiliya koko ari ijambo ry'Imana gituma njye nyizera ndetse n'abandi bakristo bakaba bakwiriye kuyizera, ni uko Bibiliya ubwayo ibyihamiriza. Bibiliya ubwayo yivugira ko ari ijambo ry'Imana. Usomye mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa kabiri igice cya kabiri umurongo wa 16, Paulo yabwiye Timoteyo aya magambo aramubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ukora imirimo myiza yose. Ni ukuvuga ngo Pawulo ahangaha nk'intumwa ya Yesu Kristo we ari guhamya yuko ibyanditswe byera byose, ni ukuvuga ngo ibyanditswe mu ijambo ry'Imana byose arahamya ngo byahumetswe n'Imana. Iyo ni claim ya mbere, ivuga ngo ni Bibiliya ubwayo yihamiriza yuko ibirimo byose ngo byahumetswe n'Imana. Iri jambo ngo ibyanditswe byera Pawulo yavugaga ahangaha kuko muri iki gihe yandikaga isezerano rishya ryari ritarabaho. Iyo tuvuze Bibiliya cyangwa se ibyanditswe byera tuba tuvuga ibitabo 66 bigizwe na 39 by'isezerano rya kera na 27 by'isezerano rishya. Pawulo ari iki gihe yandikaga ibitabo 27 by'isezerano rishya byari bitarajyaho, ariko ibyo yari afite icyo gihe ari byo bitabo 99 by'isezerano rya kera, avuga ko ngo byahumetswe n'Imana ngo all scriptures. Hano mu ijambo ry'Ikigereki bakoresheje ngo ni paragraphe, paragraphe ngo the whole cyangwa se every cyangwa se everything, nuvuga ngo ibintu byose nyine biri hamwe, pas cyangwa se tota mu kilatini, nuvuga ngo ibintu byose biri muri scriptures. Graphe, graphe nuvuga ngo scriptures. Iri jambo graphe Paul yakoresheje ahangaha mu Kigiriki ahantu hose rigaragara muri New Testament cyangwa se mu Isezerano Rishya riba risobanura ibintu biri mu ijambo ry'Imana cyangwa se ibyanditswe bitagatifu, sacred scriptures. Rero aravuga yuko ngo all the sacred scriptures cyangwa se ibyanditswe byera byose bari bafite icyo gihe Abayahudi bari bafite ngo byahumetswe n'Imana, biri God breathed, nuvuga ngo byavuye mu kanwa k'Imana, ni Imana yabitanze. Nubwo Imana yakoresheje abantu kugira ngo bandike nk'abasekretari, ariko byavuye ku mutima wayo, ni mind y'Imana. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byanditse hariya byavuye mu bwenge bw'Imana, niyo by'inspirings.
impamvu igaragara nka argument akenshi abantu bajya bibaza ikibazo ngo gose ibyo ngibyo birahaje ko yivugira yuko ari ijambo ry'Imana gose twabyemezwa n'iki nungu ndamutse nkubwiye nti ngiye nitwa Emmanuel ukaza ukavuga ngo ngiye ntago nemera ko ariko witwa ni ukuvuga ngo ni wowe ufite umutwaro wo kugaragaza ko iryo zina atari ryanjye cyangwa atari ko nitwa ni ukuvuga ngo ngiye namaze kubwira izina ryanjye wowe rero ubihakana ntago ari njye uha umutwaro wo guprovinga ko nitwa Emmanuel ahubwo ni wowe ugomba kubanza kubiprovinga rero biriya nimba yavuze ko ari ijambo ry'Imana ntago biriyayo ari igitabo cyanditswe kidefendinga uburyo ari ijambo ry'Imana ahubwo ni igitabo cyavuze ko ari ijambo ry'Imana kugira ngo ubihakana we azerekane ibimenyetso bigaragaza ko atari ijambo ry'Imana Petero mu rwandiko yandikiye amatorero yose urwandiko rwe rwa kabiri igice cya mbere umurongo wa 19 avuga amagambo avuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro kugeza rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandura mu mitima yanyu ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe mu mwuka wera nivuga ngo Petro nawe ari guhamya yuko ngo ibyanditswe byera byose ni ijambo ry'Imana ubuhanuzi bwose burimo hano ngo ntabwo bwavuye mu bwenge bw'umuntu kandi ngo busobanurwa n'umuntu uko ashaka ahubwo ngo ni ibyo Imana mwuka wera yashoreye ngo abahanuzi kugira ngo bandike ubwo rero uhakana yuko atari ijambo ry'Imana niwe ufite umutwaro wo kuza guhamya uburyo atari ryo ariko Bibiliya yo ibanza kubyihamiriza ubwayo yuko ari ijambo ry'Imana icya kabiri ingingo ya kabiri igaragaza uburyo Bibiliya koko ari ijambo ry'Imana uretse kuba ubwayo byivugira uko hari n'umugani wajya guhokera mu isano rya kera ngo ijambo ryose rigomba guhamirizwa mu kanwa k'abahamya babiri cyangwa batatu ikintu cya kabiri kikwemeza ko Bibiliya ijambo ry'Imana ni igihe wowe uyisomye reading the Bible itself nuvuga ngo ubwayo Bibiliya uyisomye uba convinced yuko koko ari amagambo y'Imana Paul yandikira Abakorinto mu rwandiko rwa mbere cya kabiri mirongo 13 aravuga ngo nyamara ibya mwuka reka nkwasomere kugira ngo nta prafereza nabi arimo avuga ubutumwa bwiza yigisha mu rwandiko rwe rwa mbere mirongo wa kabiri igice cya 13 aravuga ngo Abakorinto ba mbere kabiri 13 aravuga ngo aribyo tuvuga ariko ntituvugishwa amagambo akomoka ku bwenge bw'abantu ahubwo tubivugisha uko akomoka ku mwuka dusobanuza iby'umwuka iby'umwuka bindi ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka bivuga ngo umuntu wa kamere ngo ntabasha gusobanukirwa amagambo y'umwuka Paul arimo avuga yuko amagambo yigisha ni amagambo atangwa n'ubwenge bw'umwuka wera atari amagambo atangwa n'ubwenge bw'umuntu ku buryo umuntu wa kamere atabasha kwemera ayo magambo rero icya mbere gishobora kumvisinga umuntu ko ari ijambo ry'Imana ni uko aza akarisoma hanyuma mwuka wera akamwemeza ko ari ijambo ry'Imana ngira ngo abantu bose bizeye ijambo ry'Imana ko ari ukuri ntago ari arguments nyinshi babonye ziprovinga yuko ko ari ijambo ry'Imana nubwo zihari zatumye babasha kuryizera koko kugira ngo bakizwe aho ngaho hazaho umurimo w'umwuka wera wemeza umuntu igihe ari kurisoma yuko ari ijambo ry'Imana mu by'ukuri umuntu rimwe yigeze kumbaza ngo ariko niki gituma wizera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana ni ibihe bimenyetso ni izihe proofs ufite yuko Bibiliya ari ijambo ry'Imana ndaje ndamureba ndamubaza nti ese ufite mama wawe aravuga ati ndamufite ndaje ndamubwira nti niki kikwemeza se ko ari mama wawe nyine yasa nk'ukozwe n'isoni gatara ati igihe cyose tumaranye kuva ndi umwana buryo mfata nta mpamvu nimwe arampa yo kubidoubtinga nta mpamvu nimwe arampa yatuma nshidikanya ko ari mama nuvuga ngo nta kintu kimwe kiraza no mu bitekerezo byanjye gituma nshobora gukwestioninga cyangwa se kudoubtinga cyangwa se gushidikanya yuko yaba ari umubyeyi wanjye koko ndabwira nti nanjye rero ni uko nkuko ngira Bibiliya tumeze nta mpamvu n'imwe paje zose maze gusoma kuva ku ya mbere mu itangiriro kugera mu ya nyuma mu byahishu nta mpamvu n'imwe irampa yo kudoubtinga ko ari ijambo ry'Imana nuvuga ngo y'ubwayo iri self attesting cyangwa se irihamye amagambo arimo agaragara yuko kuko ari amagambo y'Imana iyo yasomye rero bavandimwe kuba biri ari ijambo ry'Imana icya mbere kibigaragaza cyangwa se kibiguhamiriza ni uko ubwawe ujya ukayisoma abantu benshi bahakana ko biri ari ijambo ry'Imana mu by'ukuri baba bataranayisoma
akumva ibintu abantu banditse mu bitabo, akumva ibintu abantu bavuze, ariko ubwo atarashyira amaso. Buriya kwicara hano ugasangira gusobanura umuntu ngo buriya rero uzi ukuntu ikiyaga kiba kimeze, ati buriya ikivu ni amazi aba yuzuye ahantu mu kintu kimeze nk'ikibaya, ku buryo iyo uhareba ubona ari nk'ibicu. Ugatangira ukadescribing ikivu ku muntu utaragikandagira imbere, cyangwa se utaranakibona kuri televiziyo. Ariko umuntu uhamutse umuteruye ukamutereka imbere y'ikivu, nta bundi busobanuro yaba akeneye. Ibindi byose yaba byiboneye n'amaso. Niko rero n'ijambo ry'Imana rimeze. Gutangira gusobanura umuntu utararisoma, utararyinjiramo, utararirebamo, ukamubwira uburyo ari ijambo ry'Imana aryumvira ku ruhande, ari amakuru gusa yumvira hanze, mu by'ukuri ntabwo abasha kubona uburyo ari ijambo ry'Imana. Ariko umuntu waryinjiyemo akarisoma, akareba amagambo arimo, akareba ukuri kurimo, uwo nguwo ni ubasha kumenya ati uku ni ukuri kw'Imana koko, ntabwo ari ukuri k'umuntu. Ariko uretse icyo ngicyo, icya gatatu navuga, uretse kuba ubwaryo ryihamya, iyo urisomye rikaguhamiriza ko ari ijambo ry'Imana. Iyindi argument igaragaza uburyo ari ijambo ry'Imana ni the internal consistency of the scriptures. Uburyo ibyanditswe byera ubwabyo bihuza byose. Iyi Bibiliya mubona ntabwo ari igitabo umuntu yicaye, umuntu umwe ngo yicare nk'uko tumve ngo Muhammadi ngo Imana yamuhaye ngo Korowani ngo araza ngo arayibwira abandi, ntabwo ariko biriya yanditswe. Ntabwo ari igitabo Confucius yicaye ngo yandike atangize idini. Ntabwo ari igitabo Mose yicaye ngo yandukure, cyangwa se Petero narangiza azaduhereze. Oya, ntabwo ari uko byagenze. Ahubwo ni inyandiko zakusanyijwe nk'uko nyine yitwa nayo Biblion, uvuga ngo ni nka collection cyangwa se uruhurirane rw'ibitabo byanditswe mu myaka irenga 1500. Nagira ngo ikintu cyumve neza. Imyaka 1500. Ibyo bitabo byose byandikwa n'abantu barenga 40. Bandika bari mu mico itandukanye, bari mu bihugu bitandukanye, mu ndimi zitandukanye. Imyaka 1500 ni imyaka imico y'abantu iba yaramaze guhinduka cyane, civilization iterambere biba ryaraje, noneho bari mu bice bitandukanye, baravuga indimi zitandukanye, ariko bose bahuriza kuri mesaje imwe. Ntabwo ari abantu bicaye hamwe baravuga ngo reka turebe ibintu twananize isi, turebe ukuntu iteye, turebe ibibazo bihari, niturangiza twandike igitabo kivuga kuri ibyo bibazo. Oya, ni igitabo cyagiye cyandikirwa ahantu hatandukanye, kuva kuri Mose mu butayu bwa Sinai barimo bava muri Egiputa, kugera kuri Dawidi ari Yerusalemu, kugera kuri ba Daniel na ba Ezekiel bari Babuloni. Murumva ko abantu bagiye hatandukanye, bimwe byandikiye muri Egiputa, ibindi muri Israel, ibindi Babuloni, bavuga ngo muri za Iraq na Iran z'ubungubu, bavuga ngo ibindi byandikirwa mu Burayi, inzandiko za Paul zimwandikiye i Korinto n'ahandi, byose bigahuriza kuri mesaje imwe. Mesaje idahinduka igaragaza umurimo w'Imana wo gukiza umuntu. Iyi consistency y'ibyanditswe byera kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe ni imwe muri argument. Nyereka ikindi gitabo kimeze gityo gifite consistency nk'iyo ngiyo, kuva ku itangiriro kujya ku iherezo, cyaranditswe n'abantu batandukanye bafite imico itandukanye, bavuga indimi zitandukanye, bari mu bihugu bitandukanye, gutyo batigeze bicara hamwe ngo banarize isi bari hamwe, ahubwo ari ibintu byagiye biba mu bihe bitandukanye, ariko kikaba gihuriye kuri mesaje imwe. Ikindi kintu cya kane navuga, uretse internal consistency y'ibyanditswe, tubaze kuba ni icya mbere yuko Bibiliya ubwayo imwe muri arguments zigaragaza yuko ari ijambo ry'Imana nuko ibyivugira. Iya kabiri twabonye kugeza ubu ni uko iyo usomye ubwayira irabyihamiriza. Ni ukuvuga ngo uretse kubivuga ko ari ijambo ry'Imana, ariko gusoma ubwayira gukonvinsinga, cyangwa se ifite ibihamya bihagije uri kuyisoma, nk'uko yari akuyoboye yuko koko uba convinced umutima wawe, wizera umutima wawe ko ari ijambo ry'Imana. Iya gatatu tubonye ni uburyo iri consistent, cyangwa se ihuza mu bice byose byayo n'ubwanditswe n'abantu batandukanye mu bihe bitandukanye kandi ahantu hatandukanye. Icya kane navuga ni uburyo ubuhanuzi buri muri Bibiliya bwagiye busohora. Ibi ni ibintu biri proved by history, nuvuga ngo ni ibintu amateka ubwayo ashobora guhamya yuko ibintu Bibiliya yagendaga ivuga ikabivuga imyaka myinshi mbere yuko biba, byarageza bigasohora ku murongo nk'uko yagiye bivuga. Ikimwe navuga nk'urugero ni nko kujyanwa mu bunyage kw'Abisirayeli. Abisirayeli bari mu gihugu cyabo, ariko Imana ikagumya ivuga mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya, umuhanuzi Yeremiya, umuhanuzi Ezekiyeli yuko bazajyanwa mu bunyage. Ibyo ngibyo, urugero nka Yesaya yabihanuye mu mwaka wa 740 mbere yo kuza kwa Kristo. Mu mwaka wa 500 nibwo bagiye Babuloni. Urumva hagati yaho harimo imyaka igera kuri 200. Iyo myaka 200 yose Yesaya avuga ibintu biri imbere ye imyaka 200, bisohora neza neza nk'uko byakabaye. Yesaya yongera kumenshoninga ndetse n'umuntu witwa Kuro Cyrus, umwami wa Perse, ko ari we ngo uzagarura ubwoko bw'Imana mu gihugu cyabo. Ibyo bintu bivuga uwo Cyrus nta wari uhari,
ubwami bwa Persia bwari butarabaho icyo gihe yarari ubwami bwa Babiloni ndugo bwari bukomeye ariko ana mentioning exact name izina rwose bwite ry'umwami uzavana muri ubu bunyage iyo myaka ishize ibyo bintu bigenda ngo bya inkuko yabivuze Yeremiya nawe ari guhanura ibyo kujya mu bunyage kwa Israeli apresiza imyaka bazagaruka baravuga ngo nyuma y'imyaka 70 nzabagarura muri iki gihugu neza mu myaka 70 nibwo uyu kuro yongeye kugarura abisiraeli mu gihugu cyabo mu gihe cyaba Ezra na Nehemiya bavandimwe nta kindi gitabo ndabona muri isi kivuga ibintu uretse n'ibiza mu myaka 200 kivuga ibintu biza mu myaka 10 ngo bisohore nko byakabaye specifically n'amazina nyine ngo byose bigene nko iyo gitabo cyakabivuze aho ngaho twabona ingero nyinshi ndetse na Kristo ubwe hari ibintu yagiye avuga nko mu gihe yigishaga yavugaga yuko urusengero rwa Yerusalemu ruzongera rugasenywa ndetse na Yerusalemu igasenywa uko yakabivuze mu mwaka wa 70 ruvuga ko Kristo yavugaga mu myaka za 30 murabyumva hanyuma mu mwaka wa 70 bisohora nk'uko yakabivuze abanyaroma bagota Yerusalemu barayisenya n'urusengero n'uyu munsi rwararangiye nyine ntawe yigeretse kuri ni nk'uko yakabivuze ibi byose rero by'uburyo ubuhanuzi bwa Bibiliya bwose bwagiye busohora nta na kimwe kibuzemo bigaragaza yuko koko ari Imana ubwayo yamenya ibizabaho kuko tuvuga yuko Imana ihagarara mu itangiriro ikareba iherezo yonyine nishobora kumenya ibintu bizaba mu myaka 10 20 ijana 200 500 byarangiza bigasohora nkuko yakabivuze indi ngingo ya gatanu igaragaza uburyo Bibiliya ari ijambo ry'Imana ari nayo ngira ngo ingingo ikomeye kuruta izindi zose ni umuzuko wa Kristo umuntu ashobora yumvise buryo ashobora kwa ndiguze se umuzuko wa Kristo uhinduka argument yo guhamya ko biri ari ijambo ry'Imana koko ni ukuvuga ngo kuzuka kwa Kristo niko kwahamije yuko ibintu byose Imana yavuze byari ukuri ibintu byose byanditse muri iki gitabo mubona kitwa Bibiliya byahamijwe nuko Kristo yazutse muti gute rero kuzuka kwa Kristo uramutse ukwemeye wemeye ko uyu Yesu Kristo koko yazutse mu bapfuye nuvuga ngo ari umuntu wapfuye ubuzima bukamushiramo akajya mu mva kamara iminsi itatu yarangiza kongera agasohokamo ukabyizera ubwo wizeye yuko ibyo yavuze byose ari ukuri ibyo yavuze ko ari umwana w'Imana ibyo yavuze yuko ari we muhanuzi w'Imana nuvuga ngo ibyo yavuzeho byose ubuhamije ko ari ukuri uramutse wemeye ko ibyo Yesu yavuze byose ko ari ukuri ibyanditswe byera niwe wihamirije yuko ari ijambo ry'Imana igihe akotinga ibyanditswe avuga ngo Imana yabwiye Mose gutya Imana yabwiye abahanuzi gutya ngo igihe Dawidi yari mu mwuka wera yabwiye gutya nuvuga ngo Yesu yateruraga ibyanditswe muri Bibiliya bari bafite akabyita ko ari ijambo ry'Imana ubwo rero nimba yarahamije ko ari ijambo ry'Imana turamutse twemeye yuko yazutse ubwo tuba twemeye yuko ibyo yavuze byose ko ari ijambo ry'Imana nabyo ari ijambo ry'Imana none reka turebe ese ni iki twemeza ko koko Kristo yazutse kuko nicyo kintu cya mbere ubundi kiri debatable nuvuga ngo abantu batizera ukuri k'ubukristo icyo bahakana cya mbere nuko Kristo yazutse kuko nibemera ko Kristo yazutse ubwo rero bahita bemeza yuko ibyo yivuzeho byose byari ukuri kuko nta wundi muntu wari wajya mu mva ngo yongere asohokemo Paul yandika mu rwandiko yandikiye Abakorinto igice cya 15 aravuga ku murongo wa 3 ngo muzi ko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nkuko byari byaranditswe agahambwa akazuka ku munsi wa 3 nkuko byari byaranditswe nanone akabonekera Kefa maze akabonekera abo 12 hanyuma akabonekera bene data basaga 500 muri bo abenshi baracyariho n'ubu ariko benshi bamwe barasindiriye hano Paulo ari gutanga argument y'umuzuko wa Kristo akoresha n'ubundi metode yari isanzwe ikoreshwa muri icyo gihe yo guhamya ko ikintu ari ukuri abahamya kandi bagihari apana abahamya bapfuye mwatubwira ngo ryangombe ngo yabaho mu myaka 300 ariko nta muntu wamubonye nta muntu uvuga ngo ngiye ryangombe naramubonye nta muntu uvuga ngo ngiye runaka nuvuga ngo ni ibintu tuvuka duhererekana ariko nta hantu byanditse nta muntu uvuga ngo ngiye ahantu ari impari akora ibintu nibi urabyumva ariko Paul aravuga ngo igihe yarimo yandika ibi ngibi yuko Yesu yazutse yaravuze ngo hariho abantu barenga 500 bamwiboneye na n'uyu munsi bakiriho nuvuga ngo ni nko kubabwira ngo niba ubihakana tugende tubarebe bose bakwihera ubuhamya bavandi nk'iki gihe ntabwo yari ariho za interineti cyangwa se za mesaje za telefone cyangwa se telefone call ku buryo ahita ahamagara abantu 500 bose ababwire ngo mubeshe uwo muntu rero n'abagere iruhande yuko Yesu yazutse ahubwo arabwira ngo ni ibihamya by'uko Yesu yazutse kuko we ubwe abahamya bamwiboneye barahari baracyariho hano uyu munsi ni abantu wagiye uba konsulta ntabwo ari amakuru twumvanye abantu Petero yandika mu rwandiko rwe rwa kabiri
Ije cyambere mu rungo 15 hejuru gato hamwe nabasomeye kare. Aravuga ngo burya ntitwakurikije imigani yahimbwe n'ubwenge ubwo twamenyeshaga imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo no kuzaza kwe, ahubwo twiboneye n'amaso yacu cyubahiro cye gikomeye. Kuko yahawe n'Imana Data wa twese ishimwe n'icyubahiro, ubwo ijwi ryavugiraga mu bwiza bukomeye cyane rimubwira riti, "Nguyu umwana wanjye nkunda, kamwishimira." Iryo jwi twararyumvise rivugira mu ijuru ubwo twari kumwe nawe ku musozi wera. Ndavuga ngo Petero ari guhamya yuko ngo amakuru avuga ibyo twabwiraga yarabizi neza ko mu gihe nk'iki ngiki hazaba hariho abantu bakane ibyo bintu, bango those are antiquity myths, bango ni ibinyoma, ni inkuru z'impimbano zabayeho mu bihe byashize, imyaka 2000 ishize. Aravuga ngo ubwo twabwiraga ibihamya bya Kristo ntabwo ari inkuru z'impimbano, ntabwo ari imigani twababwiraga, ahubwo ngo ni ibintu twiboneye n'amaso yacu. Yarabizi neza ko abantu bazaba skeptical kuri ibyo, arabyandika mbere. Imana yari bizi neza yuko abantu bazahakana kuzuka kwa Kristo, ibyandikisha mbere ngo ntabwo ari imigani yahimbwe n'abantu, ahubwo ni ibintu twiboneye n'amaso yacu. Uyu uri kwandika ni an eyewitness. Aramutse yarabaye nka Muhammadi akavuga ngo njyewe Imana yaraje irambwira, ariko ntiyerekana umuntu umwe wari uri kumwe nawe Imana imubwira. Icyo avuze nta muntu ushobora kucyemera. Ni kwa kuri umuntu agira bango njyewe Imana yansanze mu nzozi mbwira ibintu binibi mbirangije nk'ishurirwa mbona uko ntangiza idini. Ntagaruka nk'uko Petero ari kuvuga, ahubwo ari kuvuga yuko we yabyiboneye n'amaso kandi afite n'abandi bari kumwe nawe babibona, nabo wagenda ugakonsulta ugahura nabo n'amaso amaso ku maso bakabiguhamiriza. Ibi byo kuzuka kwa Kristo ushobora kugira ariko wenda ubona ari abakristo bicaye barabyandika nyine kugira ngo babizi neza ko atagize azuka, ariko kugira ngo bakonvenka abantu batangize idini. Bivuga ko abantu babyanditse babipfiriye, ntabwo ari ubusitari bashakaga, ahubwo ni abantu bapfuye bazira ibyo bavugaga. Rero umuntu uzi neza ko ikintu kitabaye akemera gupfa kizira, mu by'ukuri yaba ari yonjije ya mbere iriho ku isi, yaba ari umusazi. Undi akaza nawe ahamya yuko byabaye akemera agapfa, yaba ari yonjije ya mbere iriho ku isi. Ariko uretse n'abakristo, hariho n'abandi bantu bagiye bandika kuri Kristo batari n'abakristo, batizeraga n'ubukristo, banamuhakanaga. Bivuga ngo bahakanaga yuko ari umwana w'Imana, bagahakana ndetse yuko ari umuntu mwiza, ari n'umuntu bakwiriye gukurikiza, ariko ibyo ba Petero avuga kuri Kristo byose nabo babyemera. Urugero natanga ni nk'uyu mu gavana w'intara ya Galilaya witwaga Flavius Josephus. Yari umuheburayo, yari umuyahudi. Flavius Josephus mu gitabo cye cyitwa ngo ni The Jewish Antiquities avugamo uburyo ngo hariho ngo umuntu ngo w'umunyabwenge witwa Yesu, ngo yajyaga gukora ibitangaza, ngo ntarwo nzi neza niba wamwita umuntu, ngo ngo yajyaga gukora ibintu by'ibitangaza byinshi cyane, ngo abantu ngo bagende bamukurikira. Ngo ariko ngo nyuma ngo abayahudi baza kumufata baramwica, ngo ndetse bafatanyije n'abaromani, ngo ariko ngo abahamya be, ngo abantu be bamukurikira bavuga ko yazutse, ngo ndetse n'uyu munsi ngo idini ryabo riracyariho. Ibyo ngibyo Flavius Josephus yabyandikaga mu mwaka 93 nyuma ya Kristo. 93 bivuga ngo Kristo yapfuye mu 93 mu 93 ubu niho Josephus yandikaga. Bivuga ngo yabyandikaga nk'umuntu wabayeho muri icyo gihe intumwa za Kristo zigihari, ahamya yuko nawe koko uwo Yesu yabambwe akabambirwa i Yerusalemu. Bivuga ngo ni amateka azwi, ntabwo ari ibintu abakristo bicaye barahimba. Hariho ndetse n'uwitwaga Tacitus cyangwa se Tacitus, nawe yari umuhistorian w'umuroma cyangwa se umunyamateka w'umuromani. Abagabo bangaga ndetse n'abakristo kubi, nawe avuga uburyo ngo Kristo ngo yatangiye ngo muvuma ngo Yesu yatangiye muvuma ngo i Yerusalemu, ngo akaza kwicwa ngo na Pontius Pilate cyangwa se uyu muguverineri witwa Pontio Pilato. Bivuga ngo aba bantu bose mu bitabo byabo bagendaga mentioninga Kristo ndetse n'uburyo yapfuye n'uburyo itoro rye ryatangiye atari abakristo, atari uko bizeye ubutumwa bwiza, ariko kuko yari amateka azwi icyo gihe barayandika nabo nk'abantu babariho muri icyo gihe. Uyu Tacitus yabayeho hagati ya 55 n'120 nyuma ya Kristo. Aya ni amateka azwi. Ugiye mu bitabo byitwa Talmud by'Abaheburayo by'Abayahudi usanga nabo bavuga uburyo ngo Kristo ngo Yesu ntabwo bamwita Kristo kuko ntabwo bemera ko ari Kristo, ngo yayobeje ngo abantu ngo atangira kujya bakorera ibitangaza, ngo akababwira ngo ibintu ngo bidasanzwe, ngo agahakana ibyo abafarisayo bigisha, nyine bamufata nk'umuntu wayobeje abantu. Ariko nabo barizera ko he's a historical figure wabayeho, n'imirimo yakoze barayemera, nubwo batizera wenda ko ari ukuri bavuga ngo nizamaje n'ibiki, ariko ibitangaza yakoze barabizi ko yabikoze. Aba ni abayahudi bahakanaga Kristo, yandika muri za Talmud zabo. Ibi byose rero bavandimwe ni ibihamya by'uko Kristo numara kwemera ko yari ahari n'umurimo yakoze, amateka akora uproving, nubwo harimo abantu bavuga ngo Yesu ngo ntiyabayeho, ngo buriya ngo ni inkuru y'abantu bice, nta musikora n'umwe n'abapagani batizera Imana.
w'umunyamateka wahakana ko byibuze Kristo yabayeho mu isi. Ashobora guhakana ko ari umwana w'Imana, agahakana yuko ari Imana yamutumye, agahakana yuko idini rye dukwiriye kurikurikira, ariko guhakana ko yabayeho n'imirimo yakoze, ibyo byo nta wabihakana. Kuko bya obvious byari bigaragarira abantu bose. Nabe munsi rero rya kumva umuntu haragutse ngo biriya ngo ni ikintu cyanditswe ngo ejo bundi ngo n'abazungu, ntagara abazungu bayanditse. Ni kimenyimenyi abazungu yabagezeho mu gihe kimwe yatugereho natwe. Mu kinyejana cya mbere ubwacyo hariho abatheologian b'abakristo cyangwa se abigisha ijambo ry'Imana b'abakristo bo muri Afurika, abitwa ba Cyprian, abitwa bo muri Carthage, abitwa ba Athanase, abitwa ba Tertullian. Abo bose bari abanyafurika bizera ijambo ry'Imana, bizera ukuri ndetse bakudefanda mu kinyejana cya mbere no mu kinyejana cya kabiri. Nuko mvuga ngo muri Israel, mu Burayi hose bari bahari. Ntabwo ari abazungu bicaye ejo bundi ngo bagiye gukoroneza Afurika ngo baze bandike bicare bavuge ngo dore igitabo cyo gukoroneza abirabura. Oya, ni ibintu byahozeho, ni inyandiko zahozeho. Na n'uyu munsi genda vuga ngo bapima ngo inyandiko ngo igihe zimaze, barapima nyine akamenya ko ari cyo gihe zandikiwe. Rero umuntu uhakana ijambo ry'Imana ashaka izina rigima, ariko amateka yo ntabwo yamusupportinga. Wowe navuga ngo ni uko njyewe ibyo rimbwira nubwo ntashaka kubyumva, ariko kuvuga yuko atari ijambo ry'Imana ho ntago amateka yabisupportinga. Kuvuga yuko ibintu byose bibiri ivuga bitabayeho, nta mateka ashobora kubisupportinga hari. Ahubwo amateka yo approving the contrary, yuko kuko ari ijambo ry'Imana, approving yuko ari amagambo yavuye ku Mana. Ikindi gitabo zana bya bitabo bya budiste cyangwa se ibitabo cya Mormoni ngo Korani ngo Bhagavad Gita ngo za Tripakata ngo za Hindu, ibyo bitabo byose nta na kimwe kihamiriza yuko ngo ari ijambo ry'Imana ryavuye ku Mana rigahumekwa nayo. Bavuga ko ari abahanuzi bakomeye babyanditse, ariko nta na kimwe gifite historical proof nk'uko biriya ifite. Icyo nasorezaho ni ikoti y'umugabo witwa Vodi Bokam avuga impamvu yizera Bibiliya. Avuga amagambo y'Icyongereza, aravuga ngo I choose to believe the Bible because it is a reliable collection of historical documents written down by eyewitnesses during the lifetime of other eyewitnesses. They report supernatural events that took place in fulfillment of specific prophecies and claim that their writings are divine rather than of human origin. Bishyize nko mu Kinyarwanda uravuga ngo nahisemo kwizera Bibiliya kuko Bibiliya ari ikusanyirizo ryizewe ry'inyandiko z'ibyabaye mu mateka, zanditswe n'abahamya babyiboneye ndetse babyandika hakiriho abandi bahamya babyiboneye. Banditse inkuru z'ibitangaza ndenga kamere byabayeho bisohoza ubuhanuzi runaka bwari buhari, kandi bagahamya yuko ibyo banditse bitavuye ku muntu ahubwo byavuye ku Mana. Ndavuga ngo iki kintu kiri ki eyewitnesses in the lifetime of eyewitnesses. Ntabwo ari abantu bandikaga ibintu ngo bavuge ngo mu myaka 200 habaye ikintu runaka, ariko nta muntu wariho kugiprovinga. Ni abantu babyandikaga n'ababyiboneye n'abakabinyomuje bagihari, kugira ngo nimba ubihakana uze utange igihamya cyawe cy'uko bitabaye, ariko abahamya babyiboneye bari bahari. Rero bavandimwe, ijambo ry'Imana ni ukuri kandi dukwiriye kuryizera. Kandi nkuko natangiye mbivuga, ushaka kumenya uko ikivu kimeze aragenda akicara imbere yacyo. Nawe niba ushaka kumenya uko ijambo ry'Imana ari ukuri, gifate urisome. Nkuko wa muntu ngo ryaje ngo umugabo witwa Augustine yumvise rimubwira ngo tole lege, pick it and read it. Imana ibahe umugisha.